Dani, Dani nawe yahogore. Nese ngiye none ngari Dani disi numu mama uyanditse. Ashakora umu mama. None se urabakorera ibyifuzo byabo cyangwa uzayikura mesho. Akira. Fasha wa wa uzikora. Gudu gudu gudu. Gege talks. Wow, wow, what a beautiful talent. Ndakwishimiye cyane. Nasanze narakoraga amakosa yo kukwicaza. Oya. Eh tukicara ukakubita mu pianiste ukaza ngo ureba twi. Kintu na inkweto wambaye twa ngo iki? Yise. Santiago harya harya bazita ngo iki? Yemba mbona niyambariye te. Ubu cyayobogose. Ibindi ntibungo. Turiki tuyita izina. Mumfashe tuyite. Ee Santiago. Tuyita izina. Kati. Kati pwesa. Kati pwesa original. Kati pwesa. Iryo ndarifata. Ego. Kati pwesa. Kati pwesa. Ndarifasha. Kati pwesa. No you say. Mimbe kuti aha twazamutse. Iyi mimbere hari. Harimo gashi. Harimo ka bon. Ka bon. Naga kabutura. Turi ka gashi. Kabutse. Bon. Aga kabutura. Naga sengre. Nagakoti. Kupadi. Ndasuza abakobwa bose bari proud you mikondo yabo bajya bambara akantu kakageze hejuru. Twita crop tops. Crop top. Ndasuza abakobwa bose bari proud. Fiance wanjye ujya bambara crop top. Nyere. Yagiye kuntamo. Yagiye kwitegutsa. Ariko fiance. Je ruva wamubonye fiance wanjye se? Namubonye. Si fresh se? Mufite time ze kimwe. Yego. So biraryoshye cyane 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 kandi ndashaka mbere kugira ikindi kintu ndakivuga abantu bakwandikire message umuriro emoji fire ni nabona imiriro 15 kandi araba ubwo nta kuntu nyine mikoro ndahita nyikwaka imiriro n'ushaka ntushyireho izina ryawe niba uri umukobwa cyangwa uri umumama cyangwa uri umupapa cyangwa uri umutipe ukunda abahanzi b'abanyarwanda ohereza umuriro byibuze ubwo kandi leta nkubwira icyakabiri cyo gukora keri imiriro itangiye kuza se ndayitereka ndayiterura imiriro 0787145500 iyo ni WhatsApp nkaduhaye ku muriro koko bataranyiruka basi mu mutwike akiruka murashaka banyirukana kuko imiriro MC nta mikino agira aranyiruka umuriro umwe ndawubonye twagiye ariko ni myinshi iyi ngi turayibaramo ibiri umuntu ararenza arakubiye ndashaka imiriro 15 ni ukuri ntibayidutemo bayidutemo batanyirukana yahise yuzura imiriro ahubwo se ndayishyira ahubwo irarenze ntabwo turi butahe turahiye n'imbere 15 ntabwo tubahane ngo wambaye neza ngo ninde wagutayemo thank you ndakwambitse ninge witayemo wenyine ya narebye ndeba mu myenda mfite ndeba iyo nkunda ndayambara uravuga ati ngiye muri takeover ndavuga neka ngiye muri takeover sasa rero ku munsi w'umurimo nze dutarame koko gege tuxi itangiye kurya hiti nayo keri ni izina ry'imana imiriro yanarenze ahubwo ngiye kunwa ntabwo duta igiye kunwa so tugiye kwibera mu hano mpaka so far so good ufite indirimbo zawe zingahe zimanuka amatayito iya mbere mombebe so far so good iya mbere ni sinicuza iya kabiri ni mombebe iya gatatu ni renge iya kane ni ndabizi iya gatanu ni together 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 niwe bucura ubu ngubu ibo niwe bucura ariko nawe arasimburwa vuba kuri ku Imana ikintu cya mbere uri umuhadu woka kabisa kuba uri harya ugira manager oya uri papa ki mama none sa studio avaye mu tuntu two turagamba nagiye nkora two kuririmba two kuririmba style mu birori mu bukwe mu mahoteli ya ubuzi kuririmba byatari yego turi kitu musaba indirimbo imwe indirimbo indirimbo y'urukundo nk'urugero mfite nk'ubukwe sibyo nka gutumira mu bukwe bwanjye wandirimbiri ihe narongoye warongoye turi kinagize ne warongoye kandi na wamye bivuga wamye bivuga numvise icyo gitekerezo gifite ifite fiance kandi nanamubonye okay kucutara musa ni wadanje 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 ngo titize mu Rwanda rwose biri kuza buriya time will tell time time tifuza ko we are waiting for time ubu nta mu manager hano ufite ibifaranga ukurikiye takeover washora muri uyu mwana koko ni nzuzi ni yanje baratasa ndo batari kwamaga uri manager se byibuze umuntu duhamagaye no mu manager
Par la fenêtre, je regarde ce qui tombe encore. Je ne sais pas si je relax. Ok, je suis là. Katurebe kuzi uzi. Eh, baro mtinishe kinyarwanda ni umunsi kagarimo. Ariko tuzaza no kujya muri moderne. Okay, na. Okay, twagiye. Baro tuzinishe. Nga twagiye ka ndebe kuri intore cyane. Eh, ndiyo. Twagiye. Mare watemba wa mari wogi naramu wonya gurori chimera nyabutsande ibyendo icyo kibibi cyahamubimbuye mu buranga kikamura ngiza mu gituza kikamutembera mu muko ndahunumba inko ngindamye miko bikiwe tsikimpamba mu gihumbi n'igicu mbigicu ndituze n'igicaniro cy'urukundo yarugukwi izahuruka ko tsantuhunaka ngo ukenge urwihiku ruhuka rwite gereza rugatwiku ku muriri mbugashyururi mbuku muriri mbuga shururi mijoro hori chimu kuchimura tuwa njira nura nivihi ndaka munganya woku muhimba na muhe rahuji humu rumu hunsu chira nyumu yeho naramu o nyavu numuringa andabutu kwa tangira kariri mbohunsa Nzari, ogoza ndatuza, komeza kumbu omuoga tunze. Uncle Danny, kwa na manyeru fite, kere probleme Danny. Danny, anu mungu ituwa Danny, alagu kuunda tu. Nese na uramu kuunda basi. Muna zira nyesi, Danny Rastaman. Yeah, oya bura turaziranye. Buriya. Yego. Ehe mwamunyereke. Abukwereke. Yego. Yego. Gen byo kukurumba ruko n'umuzi nk'abantu. Evuga ngo gege tux. Gege tu. Gege tux. Gege tux. Good, good, good. Nyereke, nyereke, nyereke. Ntamuhamu. Hamurebe nge hano hose mbafunze mu buku. Ndabuzo. Sanano, ikintu ngiye gusaba abantu badukurikiye. Bambabarire ba following uyu mwana w'umukobwa kuri Instagram. Witwa ndekeri kuri Instagram. Kelia. _FGD official. Kelia. I know the guy. You know the guy. Mhe umuzu te. Tabus, tabus. Yeah man. Okay, no no honi mumo. Tux. Yeah, tux. Yes. Si wabayumbishe. Kelia _FGD and following sha. Mon following YouTube yawe. YouTube. Kelia official. TikTok na ni Kelia official. Twitter haryo bwo yabaye X. Excubated. Ufishe ico bita accent. Wowe. X nayo ni. Warubye ngiye. Nimbuze Twitter. Bien. Eh akunga. Yeah. Nukingana nabura funi. Ukora ingendo umuntu wanyi. Ndabukunda cyane. Okay, arabakunda cyane. Kelia wacu wanyu w'abanyarwanda afite indirimbo nziza cyane yasohoye yitwa Together. Numvishe nabereka. Akaza kuyidukubitira hano mu buryo bwa live ariko mbere uko yitwereka Tricky
arabanza turimbira kantu kamwe tu keruzi kuririmba byatari no ikintu cyo kersha mama y'Imana urakurura pe eva nakantu kagakurura uzi ko wagira ngo uri Maria kare nese buri nka boyfriend usije muri asaba uramugani nka boyfriend we nako uje muririmbira rimwe na rimwe umutamu ukamamagara ngo kuri phone ugahita umutamu kamwe nka kantu nyina zari tegwe ko okay du suppose ke ko tricky kurangisha yajya ndirimbira mama sino waje kuri mina ngiye nayiza bakurimbira ariko bwa bimenyerera yewe arabimenyerera nta kidasanzwe nta kidasanzwe birasanzwe indi sa indi atasanzwe oya nta nyongezo hano wabona wewe papa kuba bakuririmbira keri arabantu benshi bari kukubaza bagukunze ariko barifuza kuzaguha nk'akazi nko mu bukwe ngo ubahe address sinzi address wumva watanga mu uyu mwanya address ubunatanga umuntu wese wanyandikira kuri Instagram yange ndamusubiza like hari ho akaga profile hari ho aga profile k'umukobwa wambaye ibintu by'umukara hari yanda gufollowinga asanga keri koko nuko nturinje ari yanda gufollowinga ora mfollowinga ubwo nanje ubwo nawe nuri ntago byaburi ya umuntu wese wajyaho akanyandikira like we can share contact there ahunga twashyiringa contact okay so urumva ko niba rutegereje ko wabona nimero hano kuri televiziyo oya ariko nta naho nyine najye yo ndayumuha tu yeah simboni inkuru ngo se muhungu free nibwo ayibona eh yagize kure nibwo ayibona wati wari wasigaye wowe keli yaje ni ka e l ebyiri ndende i a underscore ebyiri then official sese mubona rwose eh taza official i yashyira indi underscore ko ndi kubona keli ya tricky ntago ushaka gufollowinga undi mwana ufite umutima mubi zaho nyikwereke niba yuse bera umfashe nje tuyishake kugira ngo nyirangire abanyarwanda let me help you yes ubundi tujye tujya kuri together ni bengi shyashya ya Kelia tugomba nziza cyane kandi ko umuntu utarayireba ari mu kuntu ko guhomba si wari warambwiye ko uzanshira muri clip waranyisubiye nago nakwisubiye ubundi abandi babogas hari yawe ikubiye irimo SMC buze irimo pagutazanye wabibonye aha afite aba followers 11k ibihumbi 10 na kimwe byibuze ave muri takeover afite 11.2 sibyo that will be enough muraba mu mushyiriye umutahe pepe bibandemere mundemere kedia afite yambaye afite imisatsi minini myinshi kuri profile n'imyenda y'umukara ameze gutya nkanje iyo nkinjira muri takeover so well and go tricky ufite indirimbo twa together mbere yuko ayikina tuyereka abanyarwanda itubwireho gato amasegonda avunaguye together ni indirimbo nziza guhera muri audio ko ni indirimbo yakozweho n'abantu babahanga cyane nubaha muri writing na melody na guitar play ni Niyo Bosco wabimfashijemo niyo yego then aba producer bayikozeho harimo Mayla Caste Demon ku bantu bumva iyo jingirimo hakabamo Roda na Bobo Pro video nayo yakozwe na team nini kandi nayo yabahanga director yari The West DOP na none yari The West na Dennis then uweditinze ni director Sanip wakoze kama Sanib Amakara ni director C. So urumva ni indirimbo twashyizeho imbaraga cyane n'abantu bari hafi yanjye. Ni indirimbo nziza cyane y'urukundo kandi ku bantu mufite abakopi n'abakopine ukaba utaraye mutura. Wasigaye wapfe. So twitura abakopine bacu. Yeah. Turi twitura bacu. Fiancé. Joseph Fiasanje agiye kujya ku ishuri nsige ariko nta kibazo bumenye nabyo ndabwo ni sawa okay ufite renge renge ufite yibatemo gato bate kuma kuri renge hello mon bebe aha nari biwe ngo mo aha
hari benshi bifuza kunshwana nawe nakuahidi my baby sitachana nawe be on my side baby nuzigera unyakure my darling nk'ibisanzwe nukurura nkomeza every day. Oh, every day no kuri uramukomeza ati nk'abantu badakoresha IG ntabwo yadutamo namba twamubona si umuntu udakoresha IG buriya akaba adakoresha IG akaba adakoresha urubuga nkoranyambaga urwego rwose very cool YouTube ubwo si umuntu udakoresha Instagram yajya kuri YouTube ubwo na YouTube ntayajyaho. Okay, I can try. Nuko ari genje nzitanga ugasanga hazamo deranjoma ko. Nanyuma ntabyize. Hazamo deranjoma. Aho kugira ngo boyfriend wawe. Keretse ahubwo iyo nimero ubwo nyifasha ukwayo. Ukaza ku ikira nkaza ku contact. Kuko hari giye itanga akazamo kantu ka deranjoma ko. Ese nk'iyi muhungu. Eh. Urumva mite mu njene njira. Ego, ego. Aje kugutereta sivyo? Ego. Akaza kugutereta kandi ukabibona ko utari bumwemerere. Ego. Ukabona ati uyu muntu byibuze se nguyu ntabwo byavamo rwose ariko uri kubyumva mutima wawe ubimfura ukamwerurira ukambwira ati wapi ntabwo byavamo cyangwa ni hirya ni urabona urazi ukuntu ibintu bimeze si iyo uje ukata hirya turakatana ariko nyine urumva hari umuntu uza ataraza ku ntego ngo akubwire icyo ashaka agashaka guca hirya no hino mbese uhakanira umuntu utagusabye ashaka kutagusaba nyine ariko ukabibona ko mu bikorwa muri ibyo bikorwa rero nawe umusubiza mu bikorwa like ubundi iyo amaboko azaguha uyabona mwira mukanya we all know that uri kumva icyo kintu I love you so rero amaboko azaguha uyabona mwira mukanya salamu alaykum wa rahmatullahi wa alaykum salam ayo nguye azagu salamu alaykum wa rahmatullahi uzanyima nago mbisi bizamerwe mbere okay wow nako kantu rata amaboko azaguha uyabona mwiramuka nese uwo mugani ntago waruzi nyine nese mbisi nana wibagiwe agako nago wibagiwe ubu ni ukuvuga ngo urabibona nyine umuntu yari kukwereka ikintu mu bikorwa umusubiza mu bikorwa ariko iyo akwerura ukamubwira nawe uramubwira easy. So bro. Tricky wona hatari ukuntu tuziranye inkuru nyinshi. Tricky muziranye ibintu byinshi nasigaye ni basi munyamwanza mumbwireho gato cyane. Ubuzima abanshenguye ubwiwe wakumirwa cyo kwaje bashakuye. Abanshenguye. Sinkambere nanye mukambwira ndasigaye. So irandirimbo yawe basacinge Kelia nk'ibisanzwe kugira ngo go together by Kelia barayibona kuri platforms zose. Yeah. Tibega byiza cyane ubundi niwe wacu kabisa Kelia Kelia uri wabo. Nuko uri ndo wabo pe. Nkamutubwiriye agakuramo iryo koti tukamureba neza ko wagira ngo afite taye nziza. Eh wagira ngo ahubwo afite. Ahubwo afite. Nose Kelia buretse gato. Ako iki cyifuzo iyi message cyangwa ni Dani nawe abagore nese ndabona n'andi ari Dani disi ni umumama uyanditse ashaka ari umumama none se urabakorera ibyifuzo byabo cyangwa uzayikura mesho akira fasha wewe uzikora good gege tux kupa nda fati koti eh nda fati koti ariko nyamara naje gusanga chup mufta amafoto amano zo sama telefone afoto ra neza no sa ngudukorera icyo bise 360 nshye inyuma ko ntacyo kiriye de twiki uri kureba he akose chup good akimana ni nziza we ntugasubize mu ituka kubita no gutya nkari hano kubita ntuza irandirimbo yari hana arasa umuntu yitwa Imanda ugahetsa ako kaboro kubita
Emusina ujye nshuka. Babaze yakoti. Ngo bititwe. Nacyo tuze. Ngo yaza yakoti gato. Eh nkashira ku ruhande rwa hevo. Urashakure bitse. Ya nacyo bro. Okay. Ati uri umukobwa mwiza pe Imana ikomeze ikuzamure tukuri inyuma umukobwa mwiza ngiye nkuri inyuma. Murakoze cyane. Angeze inyuma rwose. Eh ako siko bivuga ufusore. Siko tricky imyuka yaheze none. Ati nanye usabwe ngira isoni. Shiki nge mbona ko mbambona. Keri none tricky iyo ntaza kumugira ku munsi muri gutya. Ntago muri buzima. Pascal zani. Tricky. Okay. Tricky. Roba wita vuga ngo sa majesty. Samajest. Egegetux. Egegetux. Kutunu watu maelera. So, ngira ikintu parti ukunda ku mubiri wawe. Cyane. Parti ukunda ku mubiri wanjye buraniyihera. Cyane kabisa. Ujye utindaho cyane kuri miriwari. Ahubwo se miriwari njye nibuka kuyijyamo. Miriwari njyamo gake. Ngira parti ukunda ku mubiri wawe. So niyihe mana yawe. Esko icyo kintu naragitekerezaho ngiye mba mbunba numva nyine nikunda nikunda ariko sindavuga ngo ngiye kwicara ndetse nkunda cyane. Nasyo gist niki? Mubwira ariko Dani. Ngira. Turatubwira. Ngira ndahita nkubwira. Mubwira ahita kubwira. Nasyo gist ni nk'amatama. Eh ndayakunda. Eh? Yego. Byatari. Nari mbizi bro. Ndayakunda pe. Atoja. Ndakunda matama yanjye aranarishabaye na nagito rwose abaye so rukuvuga ngo keri yakunda strategist ariko icyari cyo cyose icyari cyo cyose nimba kiri ku mubiri wanjye kitari ku hande ndagikunda wambaye amaherena meza murakoze Africa Africa ukunda Africa cyane ku buryo wumva ariho uzakorera ibintu byose mariage yawe bizabira muri Africa Hano mu Rwanda huko. Ntagizaje handi. Ni muri Afrika ariko especially mu Rwanda. Yeah. Ako ari umuntu wanyandikiye. Ndetse gatoya. Baba turabujije. Keri turi kugenda dusoza. Yego. Ari umuntu wanyandikiye ngo ukubera nagupostinze. Abetse nkubwira ikintu yanyandikiye ambaza uhitusubiza usubiza yego cyangwa hoye. Sibyo? Nta ariko nta urebye. Ni yego cyangwa hoye. Keriya so mu bibare Oya ntago maze Okay wibeshye ntago keriya ntago ro mu bibare ubinse mu bibare ni hehe Ntago maze uhazi yambira Okay